Muraho neza mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha n'umwanya tubagezaho amakuru hakaba haza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Umuturage witwa Musengimana Tito wakoreraga ubucuruzi bwe mu gasantere ka Gahombo aha haherereye mu murenge wa Mageragere haratabaza nyuma y'aho umurenge umusenye aho yacururizaga. Ubuyobozi ngo bw'umurenge bukavuga ko bwahasenye kuko iyi restaurant yari yubatswe mu ivumbi. Mu karere ka Ruhanga abanyeshuri biga muri groupe scolaire Rwinyana aherereye mu murenge wa Bweramana babangamiye cyane no kuza kwiga bitwaje hamazi yo kubatekera ku ishuri bakavuga ko bituma bakererwa amasomo. Hanze y'u Rwanda turaza kuvuga ko perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yahinduye guverinoma ashyiraho minisitiri w'intebe mushya w'umugore yandika amateka yo kuba umugore wa mbere ubaye minisitiri w'intebe wa Uganda kuva yabona ubwigenge mu mwaka w'1962. Naho Rakomradic wahoze hari umukuru w'abasirikare b'abasebyi bo muri Bosnia yatsinzwe ubujurire bwe ku byaha bya jenoside ibyaha byo mu ntambara ndetse n'ibyibasiye inyoko muntu yahamijwe mu mwaka w'2017. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola ndi kumwe na Irene Ismail ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Reka mbibutse kandi ko aya makuru hari kunyura live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook na YouTube aho hose ni BTN TV Rwanda. Munyemere duhere kuri iyi nkuru aho nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yavuze ko isi ikwiriye kwigira ku makosa yakozwe ubwo umugabane wa Afrika watereranwaga mu guhashya icyorezo cya sida mu myaka y'1980 ikaza guha umurindi iyo ndwara kugeza ubwo kuyirwanya byabaye ihurizo. Yabitangaje ku munsi w'ejo kuwa kabiri mu nama y'inteko rusange ya Loni igaga ku cyorezo cya sida ikazasozwa kuwa 10 Kamena igamije kurebera hamwe ibimaze kugerwaho ku ntego zari zarafashwe mu mwaka w'2016 zo kuba virusi itera sida hari amateka mu mwaka w'2030. Perezida Paul Kagame yavuze ko ku ruhande rw'u Rwanda ari ibyagezweho mu guhashya virusi itera sida birimo intego ya 90-90-90 isaba ko nibura hejuru ya 90% by'abana na virusi itera sida babazi uko bahagaze, 90% bafata imiti igabanya ubukana kandi nibura 90% bafite virusi nke cyane mu maraso. Yavuze ko kandi guhera mu mwaka w'2005 ubwandu bwa virusi itera sida mu Rwanda bwagumye kuri 3%. Aba yagize ati cyakora si umwanya wo kwishimira intsinzi aracyari 95% dukwiriye kuba tugeraho ndetse n'100%. Ati niyo mpamvu icyerekezo gishya cya politike gikenewe ngo virusi itera sida irandurwe burundu bitarenze umwaka w'2030. Umukuru w'igihugu yavuze ko nubwo bisihanganye n'icyorezo cya COVID-19 ari icyorezo nka virusi itera sida kandi byombi bifite amasomo bikwiriye kwigisha isi harimo ubufatanye n'ubw'imyaka bimaze ngo itangana. Yagize ati cya mbere imbaraga mu guhangana nabyo byombi ziracyashingira ku bukire cyangwa ubukene. Ati kumara igihe kugira ngo hagire igitangira gukorwa mu guhangana na virusi itera sida muri Afrika byari amakosa kuko byatumye virusi ikomeza gukwirakwira nubwo kuyivura byashobokaga. Ati hari n'abumvaga ko abanyafurika batazabasha kujya bafatira imiti ku gihe. Ati imyaka 10 yari ihiritse ariko ubuzima bw'abaturage buhatikirira. Ati ibintu byahinduye isura mu guhashya virusi itera sida muri Afrika ahubwo habaga ubwumvikane busesuye bwo gushora cyane mu nzego z'ubuzima imbere mu bihugu biciye muri gahunda nka PEPFAR, Global Fund ndetse n'izindi. Umukuru w'igihugu yavuze ko iyo hari ibyubatswe mu buvuzi bigamije kurwanya icyorezo runaka bitabuza ko byifashishwa mu gihe habonetse ikindi kibazo gisaba gutabara ubuzima bw'abantu. Yatanze urugero nk'igihe haba hubatswe havurirwa ababyeyi babana na virusi itera sida. Ati nyamara nyuma hakaboneka umubyeyi urwaye na malaria yavuze ko ari ibintu bishoboka ko yahavurirwa ubuzima bwe bugatabarwa. Yakomeje agira ati dukwiriye gufatirana iki gihe mu kongera imikoranire mu bushakashatsi muri Afrika ndetse no gushora mu ikorwa ry'imiti ndetse n'inkingo ku mugabane wacu. Ishami rya Loni rishinzwe kurwanya sida rigaragaza ko abagera kuri 37,600,000 ku isi babanaga na virusi itera sida mu mwaka w'2020 barimo 1,500,000 bayanduye muri uyu mwaka w'2020 ndetse hakabarurwa nibura abantu 690,000 bishwe na sida ndetse n'izindi ndwara zifite aho zihuriye nayo mu mwaka w'2020.
muyandi makuru twabateguye ka tuyakomereze mu karere ka Gicumbi aho rumwe mu rubyiruko ruteye rutuye muri aka karere rukomeje gushima ni nyuma ya ikigo cy'igihugu cy'ibidukikije mu kibahuguye mu kwihangira imirimo aho bakora himbabura zibunga bunga ibidukikije bakavuga ko basanga byarahinduye cyane ubuzima bwabo byinshi kuri iyi nkuru na mugenzi wacu Remingabo nziza Ni rimwe mu rubyiruko rutuye mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Gicumbi rukomeje gushima amayaho ruguye n'ikigo cy'igihugu cy'ibidukikije mu gukora imbabura kuri ubu bavuga ko uyu mushinga wo gukora imbabura wahinduye ubuzima bwabo nk'uko abatwaganiriye babivuga urumva nimba mu cyumweru ni 2530 gutyo ubwo kwezi ni 1000 wana ndagenda nkagura karima ubundi mfite ishyamba usanye no kuvuga ku buzima bwe bwarahindutse ubuzima bwarahindutse mu gihe cy'amezi nka hatatu maze nkora maze kugura gashyamba ndashima rwose zimbabura zifite akamaro mbere nari umuntu wirwaho ngaho ntembera nabona karaka kubuyede nkagakora ariko ubu ngubu ndashima uno mushinga wa fonerwa wa Green Gicumbi uterwa inkunga na fonerwa wabashije kuduhugura ubu ngubu imbabura imwe iyo yuzuye amafaranga umuntu ayikorera ni 2500 ubu ku munsi byibura nkorera amafaranga agera ku 4000 mu gihe mbere nabaga ndaho ngaho nta na 2000 ninjeza ariko ubu ngubu ndashimye uyu mushinga yuko baduteye inkunga tukaba twarageze aho mva narageze naho nge ho yarahindutse urumva nimba umuntu ari gukirigita amafaranga imibereho irahinduka bitandukanye nuko nari mbayeho iyo nkeneye ikintu ndakigurira yaba umwenda yaba no n'imibereho yindi y'ubuzima busanzwe mbasha kubyigurira nta muntu nsabye njyewe ntarazanga ndarangije kwiga na 19 ndi ndangije kwiga ubwo mita nshomera nyine imburakazi gira amahirwe 2020 mu kwa 12 tugira amahirwe yo kuza guhugurwa hano turaza turahugurwa umwaka urangira 2021 turatangira turakora ibikorwa nk'ibiri hariya ngenda bumba ibumba rimwe turibumbira icyatanu ubu imibereho yawe nini imeze gute imibereho yarahindutse kuko nimba njye nkabumba nk'amabumba atanu ku cyatanu urumva n'amafaranga menshi cyane hari ibyo maje kugeraho hari ibyo naguze mu rugo nk'amatungo mbese nyine mbere nta kintu nari mfite nubwo nari nkimara kwiga amba Felix inzobere mu mashyamba mu mushinga wa Green Gicumbi asobanura icyatumye bahugurura urubyiruko aho bunganira gufata neza amashyamba cyane cyane ko izi mbabura dukora ni imbabura zigabanya ibicanwa bikomoka ku mashyamba dutangira rero nk'umushinga ubundi twatekereje ko aho kugira ngo tujye tugura imbabura tuzivana i Kigali twahugura urubyiruko rwa ngaho muri Gicumbi kugira ngo aribo babyikorera mwabonye rero ko bamaze kubimenyera ku munsi bakora imbabura zigera kuri 200 kandi umushinga dufite ibihumbi bigera kuri 23 tugomba gutanga mu baturage so twizera neza ko aba bana uretse no kubayenda ari umwuga bazadufasha kugera ku ntego ariko nabo bafashe mu bijyanye n'ubukungu ndetse no kwiteza imbere twabikoze n'urubyiruko ubundi hari amatsinda y'urubyiruko agiye atandukanye ariko buriya icyo twakoze twarabanje tubikorana n'ubuyobozi bw'akarere n'imirenge dusaba abana baba bafite entere twabanje duhugura benshi noneho bamwe bagenda bagaragaza ko banabikunze bashobora kuba babikora naho rero igitekerezo cyavuye abana bari basanzwe ari n'abacuzi hirya hatandukanye bacura za mare n'ibindi turabazana turaforuma kugeza ubwo bavuyemo abacuzi ababumye ndetse imbabura basohoye akaba ari imbabura ifite ireme kandi ihuje ifite za standard tugenderaho nubwo uru rubyiruko ruvuga ko rwiteje imbere gusa rukaba rugaragaza ikibazo cy'ibikoresho bikiri bike rukaba ruvuga ko umugero rwaba rubonye ibikoresho byinshi rwakora ibirenze ibi ngibi
arakoze mugenzi wacu Reminga Bunziza tugarutse hano mu mujyi wa Kigali umuturage witwa Musengimana Tito wakoreraga ubucuruzi bwe mu gasantere ka Gahombo akagaherereye mu murenge wa Mageragere ho mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali aratabaza inzego zitandukanye z'ubuyobozi kumurenganura ku byo yita akarengane yakorewe n'ubuyobozi bw'umurenge aho ngo baje bakamusenyera kantine ndetse na restora ubundi ngo n'iby'ibiryo byari bihiye bagasiga babyangije ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Mageragere hebwo buvuga ko ngo bwasenye iyi restora uko yari yubatswe mu ivumbi byinshi kuri iyi nkuru na mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi bamukaba yarabandura dushushanya wo bita Hamis Yanda Masene Hamis yarabandura dushushanya aratubwira ngo arabanza duha kiriya kibanza imyaka itanu ku buntu ngo nitugikoreremo tube tugicururizamo tuve mu muhanda aragenda abibwira ubuyobozi bw'akagari umurenge ikibanza barakiduha tugikoreramo hashize imyaka agera muri ngaha haraza dusanga hariya mu isoko aratubwira ati rero mureke dukore inama ndashaka kubashyiriramo agapavoma mugakorera ahantu heza tuti yego amaze kutubwira ngo arashaka kudushyiramo agapavoma yafashe igice kimwe aricyo cyureba kirimo agasima hariya hirya akuramo abantu barimo gucururizamo inyanya twebwe twakuraga hano ubona barimo gusiza arangije aratubwira ati reka mbaze nkore kano gace ninkarangiza namwe nzabakorera arabanza akora kari agace ko hirya urabona nubwo ukabona kuriya ko ntago gasakaye nako ntigasakaye nabo bari hanze baranyagirwa hasigara kariya ejo bundi adusanga hariya hadakoze aratubwira ati namwe ndashaka kubakorera isuku tuti yego tutese ko ufite isambu nini kuva hano kugera turiya ku mazi waduhayeho hatoya tukaba dukoreramo noneho mu gihe urimo gukora kano gace natwe tuzasubiramo tukazahagaruka ariko byibuza turi no mu butaka bwawe kuko n'ubundi twari dusanzwe dukorana kuko yatwatse amafaranga ngende kumva yaranyatse 50,000 hari n'abandi yagiye yaka amafaranga kugira ngo abashe gukora muri rya soko tubwira ko narirangiza azaduhamo ibibanza tugakora nuko ubwo mba mfashe itariki yampaye ntabwo nigeze nyirenza yabimbwiye nimugoroba mu gitondo cya kare mbyuka nshakisha ahantu naba nimuriye ibikoresho byanjye kugira ngo kuko abanza akora isuku mu gihe atari yanasize dore we ntaranarangiza no gusiza ubu aka kanya ntangajwe n'uko yajya agaca hariya akavuga ngo Muhamedi bakunda kunyita Muhamedi ubundi nitwe Musengimana Tito bakunda kunyitwa Muhamedi ubundi akaza agahagarara hariya akavuga ngo bariya abantu bagiye gukorera hariya kandi narimbirukanye ninshyiramo n'ibikorwa byanjye hano buriya bashobora kuzaguma hariya ntibagaruke mu isoko aragenda abikoza gitifu w'umurenge abikorera gitifu w'umurenge dore ngo iki gipapuro yari yatwandikiye atubwira ko tuzamara iminsi tukagera tugasubira hariya mu isoko iki ni igipapuro cyatuvanyemo aka ngaka nako naje gukodesherezaho hano kugira ngo ndebe ko yakubaka hariya noneho nkazagera gute hazasubira mu isoko ubu aka kanya angambaniye kuri gitifu w'umurenge ngo nzimina aha ngaha no kuzongera kugira gute kugaragara ku ikarita ya Gahombo biratangaje kubona nsenyerwa batanyereka n'ahantu nkorera kandi narishyuye amafaranga yanjye ku hejuru y'akagambana ubu rero ibintu mpombye ntabwo nicaye nanjye ngiye kubikurikirana mu nzego zose no kwa perezida ku muharo nzagenda ndyamiyo nibashaka bazanyita umusazi icyo nsaba perezida ni uko byibuza nuko bitashoboka ngaze hano abaye yaza hano akareba aka karengane amafaranga ajugunywa ahangaha akareba ubuyobozi uburyo kibutuyoboye nawe yagira icyo akora buriya ndizera ko hari ikintu ushobora gukora hari ikintu yakora rwose nagiye kora mbona imodoka y'umurengera imanuka iri kumwe irimo umuyobozi w'akagari irimo ushinzwe imyubakire ku murenge irimo ngo n'uwo ku rwego rw'umujyi baraza bahagarikira na za daso na polisi bahagarikira abo bari bazanye basenya bino bintu barabisenya birarangira nabaze se mwansigiyeho akantu yerekamo ibintu byibura nkaba mbibitsemo nka gukora ko n'ubundi bihagaze nkabyihorera
ibiryo narimishije ngari amasafiri aruze bafundure bakwereke ibintu byose narimishije byari biraho ngaho yewe hari nabo batangiye gusenyera aho barimo barya ibintu babibase Arakoze mugenzi wacu Ndahiro Valens Papi ariko tukiri kuri inkuru reka twakire nubundi papi wakurikiranye iby'iyi inkuru atubwira amakuru menshi kuri iyi inkuru Ndahiro Valens Papi uratwumva Papi mwiriwe Papi uratwumva Allô? Mugenzi wacu Ndahiro Valens Papi ntabwo turi kumwumva neza ku murongo wa telefone hari ku nyuma y'iyi nkuru tugiye kubagezaho turaza kongera tumwakire ndabona aduhamagaye Ndahiro Valens Papi uratwumva hanyuma hari ikibazo cy'umuturage twumvise basenyeye restora iki gikorwa cyo gusenyera restora cyabaye ryari ibikorwa cyo gusenyera restora cyabaye ku munsi w'ejo ahari amanywa magerageye ni mu karere ka Nyarugenge bagere mu busanzwe afite ibikorwa bya alimentation na restora afite yakoreraga mu buryo bwemewe n'amategeko ariko baza kumubwira ko bagiye gukora igikorwa cyo kuhavugurura arashaka aho yerekeje ariko nk'umuntu umenyere ahantu wakorera ubucuruzi umunsi ku wundi abona atajya kure ashinga ihema ararisakara ashyiramo gaze akajya atekeramo abakiriya bakaza akomeza kuhakorera ariko ubuyobozi bw'umurenge wa Nyarugenge wa Mageragere buza kumwandikira ibaruwa bwanditse ku itariki ebyiri bumubwira ko ibyo yubatse bishobora gushyira ubuzima bw'abaturage mu kaga uyu muturage aza kutumva inama yagiriwe nibwo ubuyobozi bwaje ku munsi w'ejo burabisenya uyu muturage aza tuganira ntabwo yari yigeze atugaragariza amabaruwa yanditswe n'ubuyobozi ariko mu gitondo kuri uyu wa gatatu ubwo twavuganaga n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mageragere yatwerereje amabaruwa yandikiye uyu muturage amubwira ko ibi yubatse ndetse kera muri shitingi agakoramo alimentation na restora bishobora gushyira ubuzima bw'abaturage mu kaga ndetse n'ubwe amugira inama yuko yakabaye ashaka ahandi akorera atabyumvishe baraza barahasenya ariko n'ubusanzwe ubuyobozi buvuga ko aka gace kari gukorwaho site iri gutunganywa nk'ahantu hagomba gukorerwa mu buryo busuye ari nacyo asaba abandi bacuruzi kumva ko bagomba gukorera ahantu heza hakeye hadashobora no gushyira ubuzima bw'abantu mu kaga ikindi ubuyobozi bwagarutseho ni ukuba abaturage bakomeje gufata amagaze bakayashyira ibikore bakabishyira hatitaho bagaburira abantu ibi byarabaye mu karere ka Nyarugenge mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi aho gaze yakomerekeje abaturage batari bakeya ubwo rero mugani umuturage yatwereka ikibazo yatweretse ko hari amafaranga yatangaga y'umutekano amareta akayagaragaza akibabona ko bitemewe ntabwo nakabaye yasabwe aya mafaranga gusa ubuyobozi nabwo bwageze icyo bubivugaho bukavuga buti gutanga amafaranga y'umutekano mu gihe wakorera ntabwo bikwemera ko wakorera hatemewe ahubwo ibyo leta ifite itegeko ribiteganya gusa ubuyobozi bwatwijeje ko bugiye gufasha uyu muturage akaba yashaka ahandi yaba akorera mu gihe akirimo gutunganywa site zemewe ashobora kuzakoreraho ibikorwa bye ni ukuvuga ngo ikibazo twibazaga ko iryo vumbi ryatumaga bashobora kuba bamusenyera nta nteguza bivuze ko bari baramuteguje bamuteguje ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa gatatu nibwo ubuyobozi bw'umurenge bwamuhaye ibarwa BTN tukaba tuyifitiye kopi ariko we akeje agati mu byinshi no ku munsi w'ejo rwavuganaga natwe mu gahinda kenshi bumva uwasenyera ntiyakwishima ntabwo atugaragarije izi barwa ahubwo ari kuba ubuyobozi bwari buzakorera agasenyerwa ataramenyeshejwe bwari kuba ari akarengane ku ijana ariko no kuba ubuyobozi bwamumenyesheje bukanagira inama y'icyakabaye akora ariko noneho akakirengagiza ntabwo ubuyobozi bwari kwemera ko resitora ikomeza gukorera muri shitingi
Murakoze cyane ubwo iyi nkuru ku buryo burambuye n'icyo ubuyobozi bwabivuzeho ndetse n'izo mpapuro mufitiye kopi ni makuru yacu ku buryo burambuye ku isaha saa tatu. Uwo yari mugenzi wacu Ndahiro Valenti Papia aho yatubwiraga ku kibazo cy'umuturage wasenyewe aho yacururizaga restora ariko ubuyobozi bukaba bwari bwaramuhaye he bwari bwaramuteguje bumubwira ko agomba kuhava kuko hari hari ibibazo. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye tukavana mu mujyi wa Kigali tukerekeza mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango. Abanyeshuri biga muri groupe scolaire Rwinyana yiherereye mu murenge wa Bweramana baravuga ko babangamiwe cyane no kuza kwiga bitwaje amazi ngo yo kubatekera ku ishuri. Bavuga ko ngo ibi bituma badakomeza amasomo yabo cyangwa se bakanatinda bagasaba ko bashobora kuba bafashwa kugira ngo babashe kunoza amasomo yabo. Byinshi kuri inkuru na mugenzi wacu Mahoro Samson. Mu murenge wa Bweramana mu kagari ka Rwinyana bamwe mu banyeshuri biga muri groupe scolaire Rwinyana bavuga ko ngo babangamiwe cyane no kuba baza ku ishuri bitwaje amazi ngo kugira ngo babone uko babatekera. Bavuga ko ngo babangamira imyigire yabo rimwe na rimwe ngo bagakererwa amasomo. Amazi biratubangamira nyine kuko bituma dukererwa iyo twagiye nko kuvoma ku mariba bituma dukererwa twagiye nko kuvoma birabangamye cyane kuko nimba nk'abanyeshuri babatumye amazi ushobora gusanga nko kwiriba muyavoma ho abanyeshuri ari benshi bikaba byagutinza kuza kwibimba. Abanyeshuri bavuga ko ngo usibye ikibazo cy'amazi nta muriro w'amashanyarazi ikigo cyabo kigira ibituma amasomo yabo adindira cyane cyane ay'ikoranabuhanga kuko ngo nabo babona umuriro ibyatuma barushaho kongera ubumenyi mu myigire. Tubangamira cyane cyane ariko kuko dukenera nko kwiga nk'imvura yaba yaguye abona hari nk'amategura nyine imvura yaguye bikaba ngombwa ko bakinga amadirishya bakaba babura uko biga bikaba ngombwa yuko babihaga. Ntitwayimenya natwe kuko turazifite nubwo zidahagije ariko twabimenya nyine tukabasha kuzigeraho natwe tukaba twatera imbere ikigo cyacu kigatera imbere. Turabishaka rwose kuko mwatuzanira amazi tukaba natwe twahagarara kuzajya tuzana amazi buri munsi. Basaba ko nyine mwadukorera ubuvugizi bakaduha ayo mazi n'umuriro yarushaho kugenda neza cyane. Uretse icyo kibazo cyo kuba tudakoresha nyine iryo koranabuhanga no kuba n'amazi dufite nyine. Rukundo Vedaste ni umuyobozi w'ishuri rya groupe scolaire ya Rwinyana aganira na BTN TV avuga ko ibi bibangamiye imyigire y'abanyeshuri ayobora cyane cyane ngo abone ibingibi bidindiza amasomo yabo. Avuga ko kandi ngo ntako batagize basaba ubuyobozi ubufasha ngo babone amazi ndetse n'amashanyarazi kandi ngo umuyoboro w'amazi n'amashanyarazi biri hafi yabo. Komite tugira kuko bita baziha ibigo bifite umuriro w'amashanyarazi babishaka kuko bazibora n'ahandi rimwe na rimwe ugasanga bafite ababyeyi barirutse babatwara ku bigo bifite ikoranabuhanga. Imbogamizi kuba harimo mu gutegurwa baracyategura mu buryo bwa kera nyuma barabangamiye kuko babona ibyo batunganya byose byakaba bikoresha ikoranabuhanga bigenda gake kuko kibura amazi n'amashanyarazi arebye n'ibyo birabura ibindi ngira ngo mwabyiboneye ikigo ko gisa ariko mwakibonye nubwo kitagira ibyo ngibyo bikibura. Muri ibi bihe by'izuba ubwo twakoreshaga amazi y'imvura aturutse mu bigega kugeza ubu rero kubera ko yashizemo biradusaba ko dutumiza amazi aturutse mu ngo abana bakaza bayazanye. Ibibazo byose birazwi mu karere ibigo bitagira amazi no mu murenge wacu by'umwihariko hari aho bari kuyazana batubwira ko muri plane zihari bateganya kuzagenda bakwirakwiza hirya no hino ngo natwe ntabwo twibagirwa birumvikana. Usibye abana abanyeshuri bavuga yuko babangamirwa cyane no kuba muri aka gace nta bikorwa remezo bihagera bamwe mu baturage bo muri aka kagari ka Rwinyana nabo ngo basabye umuriro ntako batagize ngo ariko amaso yaheze mu kirere. Bavuga kandi ko babonye umuriro w'amashanyarazi byabafasha kwikura mu bwigunge nabo bakiteza imbere nk'abandi. Kera hashize igihe noneho dusaba amashanyarazi turabura nabyo birakabije kuko tubyumva nk'inzozi byo gutaho twambara imbari tu twamakeya
Ochana petero nuzi timu do sanswe tuwa mawe tete. Hei, ngovu gogwe, harumbo na hano, haji tisi barachan. Tuzikuwa hizi mujira hiru wakati ya wa. Ariko abayobozi buje basa katubwira ati tuzabibavuganira tuzabibavuganira umuriro nuko bangura mu tufite umuriro nkubu ushaka kufite inzu nkiyi kubera ko nta kintu ikoreramo ikagupfira ubusa kubona mitweri bikatubangamira turamutse tubonye umuriro tukabona amazi no kubona mitweri ntago byatubangamira cyane ko ari nk'umuntu ufite inzu ikabipfa ubusa ikindi kubera nta amazi n'umuriro no kwiga n'ingiro n'utuntu bagiye babahanga mu gatatu abandi ntibadufite gukora tide nabyo bibikindi kibazo wagira ngo batuvugane rwose twe kwabasha kubona umuriro n'amazi ku munongo wa telefone BTN TV yavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Ruhango ungirira ishinzwe ubukungu Rusibana na Jean Marie Vianney atubwira byinshi kuri iyi nkuru amashanyarazi ubundi abaturage ko bafite amashanyarazi gahunda yabo nimba bari hafi y'umuyoboro w'amashanyarazi bagatanga ibyangombwa byabo kuri rehege bakagaragaza ubusabe bwabo hanyuma ku ishami rya Ruhango natwe tukamufasha kubikurikirana ariko igihari iyo ari ahantu hatari amashanyarazi harimo intera ndende ni igikorwa kamere gashyiramo igenamigambi hamwe na rege buri mwaka turangije duhaye amashanyarazi abaturage barenga 400,000 buri hano mwaka utaha tuzaha abandi 400,000 birenga ku buryo ari igikorwa kijya muri gahunda y'akarere buri mwaka atari ukuvuga ngo yenda buri wese ukeneye amashanyarazi uyu mwanya arahita yabona ahubwo tubishyiramo igenamigambi ko abaturage bazagenda babona amashanyarazi bijyanye na none n'imiturire yabikwihagaza ibyo iyo nini tugomba kuganira n'ubuyobozi bw'ikigo ko hariya gahunda ya minisiteri y'uburezi yatanze ifasha abana kubona amazi yo kunywa ku ishuri ubwo no kuganira n'ubuyobozi bw'ikigo kugira ngo bashakishe uburyo abana bajya kubona amazi yo kunywa ku ishuri hasi bakoresheje n'ibyuma byabugenewe byo kuyapfundanya ibyo rero ubuyobozi bw'ikigo tugomba kuganiraho nabo kugira ngo nabo bajye muri gahunda y'abandi hirya no hino mu gihugu usanga aho ibikorwa remezo bigeze abaturage bikura mu bwigunge maze bakiteza imbere ibi kandi bifasha n'abanyeshuri mu masomo yabo cyane cyane mu masomo y'ikoranabuhanga ibiborohera mu gutsinda amasomo yabo neza mu kagari ka Rwinyana mu murenge wa Bweramana iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samson ndi mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo. Ikaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Uganda. Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ku munsi w'ejo kuwa kabiri yahinduye guverinoma ashyiraho Minisitiri w'Intebe mushya Robinah Nabbanja hasimbuye Dr. Ruhakana Rugunda wari umaze imyaka 7 kuri uwo mwanya. Robinah wasimbuye Rugunda yari asanzwe ari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuzima uhera mu mwaka wa 2019 ndetse haba n'umudepite uhagarariye hagace ka Kakumiro. Niwe mugore wa mbere hubaye Minisitiri w'Intebe wa Uganda kuva yabona ubwigenge mu mwaka w'1962. Rugunda we yagizwe intumwa idasanzwe mu biro bya perezida ndetse mu zindi mpinduka zikomeye zagaragaye muri guverinoma nshya ya Museveni. Sam Kutesa wari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga yasimbujwe Jeje Odongo wari Minisitiri w'Umutekano. Uyu Odongo yari mu itsinda ry'intumwa za Uganda zaje mu Rwanda muri Gashyantare umwaka ushize mu nama ya gatatu yahuje komisiyo ihuriweho y'u Rwanda na Uganda aho yari igamije gushakira umuti ibibazo bimaze iminsi hagati y'ibihugu byombi. Wari umunyamabanga wa leta ushinzwe ubutwererane n'akarere Filemo Mateke yakuwe kuri uwo mwanya asimbuzwa umukobwa we Nyirabashitsi Sara Mateke ndetse uyu Mateke azwi mu gufasha no gukorana n'imitwe yitwaje intwari igamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda ndetse yagize uruhare mu gitero abarwanyi ba RUD-8 na P5 bagabye mu Kinigi mu kwezi kukwakira umwaka wa 2019.
Jessica Alupo yagizwe Vice President wa Uganda asimbuye Edward Ssekandi wari umaze imyaka 10 kuri uwo mwanya. General Muhoozi David wari umugaba mukuru w'ingabo yagizwe umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'umutekano. Ni mugihe Rebecca Kadaga wahoze hari Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko yagizwe Minisitiri w'Intebe wungirije ushinzwe ibikorwa by'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, akaba hasimbuye Kirunda Kivejinja witabye Imana mu mpera z'umwaka ushize. Museveni yakoze impinduka muri guverinoma y'abantu 50 nyuma y'ukwezi kumwe harahiriye kuyobora Uganda muri manda ya gatandatu, ndetse uyu musaza w'imyaka 76 hamaze imyaka 35 ayobora Uganda. Uwo manda aheruka gutsindira hitavuzweho rumwe kuko yabonetse mu matora yaranzwe n'imvururu ndetse no kwibasira abatavuga rumwe nawe. Muyandi makuru avugwa hanze y'u Rwanda, Ratko Miladic wahoze ari umukuru w'abasirikare b'abaserbes bo muri Bosnia yasinzwe ubujurire bwe ku byaha bya genocide, ibyaha byo mu ntambara ndetse n'ibyibasiye inyokomuntu yahamijwe mu mwaka 2017. Urukiko rw'umuryango w'abibumbye rwagumishije igihano cyo gufungwa burundu yakatiwe kubera kwica abayisilamu bo muri Bosnia bagera hafi ku 8,000 bagizwe n'abagabo ndetse n'abahungu. Ubu bwicanyi bukaba bwarabaye mu mwaka w'1995. Ubu bwicanyi bwakorewe ahantu hafatwaga ko harinzwe na ONU, bukaba bwarabaye ubwicanyi bwa mbere ndengakamere bwakozwe i Burayi kuva intambara ya kabiri y'isi yarangira. Inteko y'ubujurire igizwe n'abacamanza 5 yirahe mu Buholandi yasanze Mladic yananiwe gutanga ibimenyetso bihinyuza ibyaha yahamijwe mbere, nubwo umucamanza ukuri iburanisha yagaragaje kutemeranya n'ibyo byaha hafi ya byose. Ariko urugereko rw'ubujurire rwanatesheje hagaciro ubujurire bwatanzwe n'ubushinjacyaha, aho bwashakaga ko Mladic akatirwa bwa kabiri ku byaha byakorewe abayisilamu bo muri Bosnia ndetse n'abakroate bo muri Bosnia mu bindi bice mu gihe cy'intambara. Mladic yari yaramaganye uru rukiko mu gihe cy'ubujurire bwe mu kwezi kwa 8 mu mwaka ushize, avuga ko uru rukiko ari umwana w'ibihugu bikomeye by'i Burayi ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abunganizi be mu mategeko bari baburanye bavuga ko yari ari kure cyane y'i Srebrenica igihe ubwo bwicanyi bwakorwaga. Uwitwa Samso Hosmanovic warokotse ubwo bwicanyi ariko hakicirwa abantu 23 bo mu muryango we, yabwiye umunyamakuru wa BBC ko uwo mwanzuro w'urukiko usobanuye ko ubu noneho yumva yasubira mu mujyi avukamo. Yagize ati: "Nari ndimo kubaho ubuzima bwanjye bwose ntegereje ko iki gihe kigera, nkabona ubutabera burimo gutangwa n'urukiko mpuzamahanga, ati no kwizera kujyana abana banjye n'umugore wanjye i Srebrenica kuko niho hantu navukiye." Mladic wamenyekanye nk'umubazi wa Bosnia cyangwa Bacah of Bosnia mu ndimi z'amahanga, yari umwe mu bakekwaho ibyaha ba nyuma baburanishijwe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho icyahoze hari Yugoslavia. Yatawe muri yombi mwaka 2011 nyuma yo kumara imyaka 16 yihishahisha. Mwaka 2017 urukiko rwamuhamije genocide kubera ubwicanyi bw'i Srebrenica, ariko rusanga ari umwere kuri genocide ku byakozwe n'ingabo ze mu mwaka 1992, ubwo haba Bosniak n'abakroate bo muri Bosnia birukanwaga mu ngo zabo cyangwa bagafungirwa mu buryo bubi cyane. Mwaka 2016 urukiko rwahamije Radovan Karadzic wahoze hari umukuru w'abaserbs bo muri Bosnia gutegura ubwicanyi bw'i Srebrenica ndetse n'ibindi byaha. Igifungo cya mbere cy'imyaka 40 yari yakatiwe ku byaha bya genocide n'ibyaha byo mu ntambara. Mwaka 2019 cyaje kongerwa kigirwa igifungo cya burundu, ndetse igihe gisigaye cy'igifungo cye akaba azagifungirwa mu gihugu cy'Ubwongereza. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Shimira Irene Ismail wari uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbararikire gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bibutse ko ku isaha ya 12 hari amakuru hari bagezweho, ndetse ku isaha ya 3 hari amakuru ku buryo burambuye. Nimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola. Imana ikomeze ibarinde.